Tugende umpe umupuri. Gapuri mu mabere ya nyoko. Kuki? Uvuze ngo? Nta soni. Ako kantu kari sawa. Umugore wawe hari ikariso agira? Agasuzuguro. Hari ikariso umugore wawe agira? Are babona. Banza unsige utube. Bantanze uteze, bantanze. God have mercy upon us. Ko mbona bakuzanye ngo usohokane urashyushye. Akasakumbi. Urankaraga umupuri. Cyangwa tugende. Rubyo, rubyago, nyagukubitwa n'inkuba, rubyago. Cyane. Ndi warasatse. Imyaka iyo watsinze, ujye ureka kugira. Nasinze se zihe? Nasinze nyagusinda umunigo. Manuka tujya wugiye, inzara yishe umuntu none nari nacyo iki nje, ntukanesha umutwe. Warasaze. Manuka tujya, nigire kwa Karori gusaba ikijumba, numbona rwamu ikomanga tumurebe nyine nitahe. Ubundi niba nkubwiye ngo tujye gushaka amafaranga, ukazana ubugoryi nk'ubwo ngubwo, kandi rubyo nzaguhoma. Ndisubirira. Genda kagwe mu ruzi. Nyine yishyuza umuntu yigenda. Have mbese uranshibina kubita uranze wowe rubyo, utangiye kunzanaha agasumburuto n'urunwa rurerure. Wakomanze se tukagira. Gakomange ku rukiko, gakomange ku ruhimbi. Ubwo se bo barimo? Urakomanga uje kwishyuza ibyawe gutyo, urabakomanga. Gusa ubundi iki kigoryi cyabaye gitera nje kwishyuza ibyanjye mene n'iby'abandi se? Haguruka, gatsindwa n'agasani. Ese urambaza iki? Kandi iyo wasinze urigenza. Kandi wa mwana we urananiwe. Wakishyuza ibyo wishyuza ukazi. None se niba twaje kwishyuza? Wakishyuza ibyo wishyuza umuntu akigenda. Rubyo, rubyogo, rubyo, nkubure hano. Ntabwo ngiye. Urava hano, ntuva hano. Ntabwo ngiye. Urava hano ubu, iyo menya nkiyizira na nyoko, rubyo. Ntabwo ngenda, ariko mbabarira, wakomanze umuntu akigenda. Urandumbanye ikigoryi pe, rubyo. Ufite amafaranga? Unsakurize, ntabwo ari wowe uyitaye. N'ayo Ntabwo mafaranga. ari wowe uyitaye, mva imbere. So niwe Ise ugomba nka ni kuyafata. si iyawe, ni njye witoye, ndayitoreye mu nzira twaje. Cyane. Wanyishe se, wanyishe. Yewe. Komanga ariko ubuntu urebe. Kingura siko nomba hasi, rubyo, waji rubyogo wakigugiwe, yinjire ninjira ye, sohoka. Rukata rukugubanya rukagafata nk'ako gakanu. Numva muri gukomanga, mwenda kunyuraho urugi, murenda kunyuraho urugi kugira ngo Rwanda bigende. si kubwira tuje kukwishyuza. Nase kwishyuza ni ukuza muturaho umuntu urugi? Muza kwishyuza, muje kwishyuza. Kwishyuza ni ukuza muturaho umuntu urugi, mukomanga nk'aho mwenda kumuturaho urugi? Ni Mayange. ukubishyuza se? Mayange. Ni ukubishyuza. Isaha twavuganye zarenze. Jewe ntago waza kunyishyuza. Wowe iki? Uri kunywa inzoga wasinze. Ibisobanuro byawe nshaka. Ukumva? Aho mutumusahura papa katumusahure. Musahura ndese? Musahura nde? Musahura nde? Twubahane, mere we. Musahura nde? Wakishyuye se cyangwa uri gare nka rireze? Shyira hano, harirenze urugo, ariko nakoresheje benshi, noneho aba ngaba bo. Fata igare tugende. Banani. Mwishyure cyangwa igare riyikore. Nakoresheje benshi, noneho aba ngaba bo Ku sinzi 10,000 byanjye abana banjye barabura, aramubaza inzara igiye kumwica, uragaramye wegetse uruda hariya n'umugabo wawe. Izi minsi maze natajya. Muri kunyazanya mu buriri. Nyuma se reka nkubaze, nkawe urambwira ngo iminsi umaze, ibyo wakagombye kubibaza papa wawe, ntabwo ubibaza njyewe. Kandi ari wowe ufite amafaranga Uzi yayo. gute ko nyafite? Uzi gute ko nyafite? Wowe unzanye. Nterura intebe. Nimubwire. Ese ko mbona umwega wa Nterura kigoryi? iki? Nterura intebe. Zandese? Intebe zanjye. Ariko rwose uterura intebe. Nakugurishije intebe, umpa akazi ndagakora, nibyanga ndasubira n'intebe zanjye. Ariko abantu mutagira igirayo. Ase ko mbona unsunika mpayange. Urimo uranukira inzoga, igira hejuru. Mpayange ariko. Vuga wigiyeho. Wigiye, wivuga unyegereje. Wivuga unyegere, shyiramo metero. Barakuroze wa mudamu. Hako Mayange. nakoresheje benshi. Mayange. Mwemere ko sinzongera no kuba. Ngende mbisenyure se? Ibiki se usenyura? Mbisenyure. Ibiki se? Gusaba uyu mumama. Muri abajura cyane. Ubundi wakishyuza umuntu agatanga. Urabona hari izina ritwanditseho ry'abajura. Mutwara imyanda se ko muri mutangiye kujya no mu myanda? Nta bishingwe dukora. Wihengereza mu nzu yanjye nawe. Undi ababona abaheje. Twajyana guje kumwishyuza pa. Neza. Gira vuba. Nakubwiye ngo amafaranga yawe warayakoreye. Yego. Urayampa ryari? Narakubwiye ngo uze kuyafata ntiwaza. Ujya Nimba utaraje nayakoresheje ibindi, Mabuja, ubu nta mafaranga mfite. Yego. Mabuja, Iwacu nta muntu turarwana. wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye Nta se? mafaranga ufite se, ibyo nibyo ndeba. Nagatebeza ikote n'ubona naryikoreye. Nushaka witebeze. Ungajya. Nushaka. Ndaritwara. Ngaho tugende ntumumupure. Mvuze ngo iki? Satani Tugende ni nkumupure. ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Asoni. Ako kantu kari sawa se? Umugore wawe hari Dore karisa agira. agasuzuguro. Hari karisa umugore wawe agira. Are babona. Ariko si iki cyana cyo. Iki cyana cyo. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Rubyogo. Twese kwishyuza hano. Iki cyana nibwo. Rubyogo. Twese kwishyuza hano bari kudukubita. Rubyogo. Rebera rero. Ugiye kwiba n'ikariso. Nakoresheje benshi. Aba Rubyo. ngaba basinzi nimba aho baravuye henshi. Inka yanjye. Egerayo. Amafaranga uzaze kuyafata. Shira. Uzaze kuyafata ejo. Ubu ngubu birakashe ntibari kuduha desa wa kimo. Mabuja. Ase kumbona unyicaranye. Rubyo nuko. Twapfumurira niyo twongeye kumwiba. Rubyo nawe uri ikigoryi. Mabuja. Basi nta n'ikijumba waraye. Bwahose. Kazasibangana. Ariko se niko madamu. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Aha ni mu gisambu. Nkuye. Ntangaje umuntu umuganga nawe nuko kwirirwa aza kunyara ku bipangu by'abantu. Nyayehe. Nyayehe. Hari inka rubona aha ngaha. Uba waraye unywa inzoga, uba wara Wa mukobwa. Ubundi rubahe. Ase ubwo ntiwigeze wininyarira? Ntabwo ni. Se wundi wowe urunywa he? No iriya ruguru iriya. Uriya ruguru, iriya ruguru, iriya se kari he? Urahazi se? Ikote wambaye. Mobera. Wapi, wapi, wapi? Ntabwo mobera. Wapi mwobera se kuko byagenze gute? Reba uburyo usa. None se mama wawe arahari? Kavutse. Mama wawe arahari? Ede wowe na mama se mwapanga iki ahubwo? Mama wawe arahari? Mama nawe mwapanga iki? None se ko nshaka kugusohokana urabyemera? Kugira ute? Kugusohokana. Kugira ute? Reba hano. Reba. Kakura muri ahubwo. Ntabwo ushaka. Njyewe ukansohokana? Njyewe mfite amafaranga menshi cyane. Egera hano. Wapi, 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 reka kunkoraho. Reka kunkoraho. Mwiriwe Reba mukecuru. ikote. Mukecuru se uramubaza iki? Mukecuru uramubaza. Mukecuru. Ni wowe wagutumiye kugira ngo usunyare ahangaha? Uvuze ngo? Mukecuru, niwe bagutumiye ngo unyare ahangaha? Naho mobe. Mama, mama, ngwino urebe, ngwino urebe, ngwino urebe. Ngiye kuneza abantu. Mama, reba uburyo baje kutunyara ku gipangu. Ni wowe aje kubaririza nkaho nanjye numbaze. Mama, ni umusabirizi si ngo kandi ngo arashaka Yewe, kunsohoka. urabona ndi umusabe? Njye ntabwo nanyaye hano ibintu byawe, mukecuru, wimbyogota. Nokanyara. Wimbyogota, mukecuru, wimbyogota. Unyara hano. Mumbarize. Ukagenda ukajya kwirwamo urobozwa ibyo biroba, wirirwa ubungana ibicuba bimeze nk'iby'ingazi. Ushaka kumpobera se? Tugahoberwa na nyamunsi wikora. Ntaye nka rero. Waza ukaza kunyara ahangaha. Nta n'isoni. Makabe. Kandi mama, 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 umva ngo arashaka kunsohokana, arashaka kunsohokana. Makabe. Ujya toka va aho ngaho nyirayo. Neze, mukecuru. Gakecuru ubusa. Ntabwo mumpa inzira ngo Mukecuru nitwa. ni mukecuru wa so, wa nyoko, wande? Wowe se n'uwa nyoko? Ni mama. Inzira ijyayo. Arahubagiye wowe, ujya waza. Aho bagiye? Eh? No. Mu makaye. Kujya he? Mu makayira n'izayo. Ah, manuka, manuka, manuka. Gasubire kwa. Subira hariya. Manuka, manuka, manuka. Ho! Subira hariya, toka. Mukecuru. Ihute. Ubu ndi kubwira ko nanyaye. Cishwa aha. Baza ni mu gisambu baza kunyara. Mukecuru, umva hano. Umva, cishwa aha. Umva hano. Manuka ariko ubundi. Cyane muri toilette. Tugusha tuyibone. Umva hano. Mama, nasohoka, nagenda. Mukecuru. Cishwa aha, genda. Ko bimeze gusa. Utegenda. Ni wowe ubyuka uza kunyanga buri uko nje kukubona. Ariko Ariko iki? mumbangamira. Ibintu nk'ibi ngibi. Mumbwirire, mama. Muraza Cyanuka usura mumbangamira. ikinuka. Ma, nanjye nabyumvisha aho ngaho batangwaho. Uretse n'itahire, muraza. Bo bagira ugenda. Ubagira ugenda, umugani wa mama. Bo bagira uca hasi. Ndashaka umupuri. Arashaka umupuri, urawuhabwa nande? Uyu mwana w'inzobe niwe nshaka. Mwana w'inzobe. Mukecuru. Gakecuru gusa. Wowe urakamanika. Tuzagwa. Ni Kakunukira wowe mama. nshaka. Kakunukira mama. Eh? Urampobera. Bo bagira ugenda. Tomanye. Narebe mujyane ibyanyu kuko nanyaye. Narebe mujyane. Nyewe se nanyaye ku gipangu? Cishwa aha. Kagenda rero. Nze, mukecuru. Bo bagira uca ugenda. Ko mbona unkubise. Ahubwo akwice si gusa, akwice si gusa. Musohoka. Ugira ute? Urashyushye, musohokane jyewe. Baba we, ye baba, ye baba. Ntabwo ndi ku Twifotozanye ku za WhatsApp, za WhatsApp. Kuri za Bo bagira Facebook. uva aha. Za Facebook. Bo bagira Kuri uva. za WhatsApp na za YouTube. Musohokane, urashyushye ikarage. Ntabwo cyushye. Uracishwa aha, uracishwa hariya. Mukecuru, ampa umupuri. Uracishwa aha, uracishwa hariya. Eh? Uracishwa aha. Erega mukecuru nawe, erega mukecuru, tubere turashinzwe. Urahobagira utaha, uracishwa aha, Ate uracishwa mama, reka hariya. mubaze ubundi wamuzaniye cya gikoko. Mukecuru, reka nkore ku tubere. Wakigakecuru ubusa cyangwa ukecuru. Ngaho nawe. Wikorera ku mwana. Ndetse umwana ni Reka nkubwire. Reka. Umwana ni dore igicucu. cya kimeze nkawe. Mwana, ugiye kunzanira undi. Genda we. Wikorera ku mwana. Nisohokane. Mama, mama. Ese ntabwo unyemera, sisi? Wagira ngo wazi ubwoba. Ufite amabere meza. Amabere meza. Uragenda. Agakiro mukwiranye. Ese mukecuru. Rekera umwana. Ufite abana ni uwarabede. Unegeshaga wenda yakujugunya muri Hano habaye ruhurura. iki? Kugenda. Wenda yakujugunya muri ruhurura. Aha habaye iki? Uko gisa gusa n'ibigori. Barakumpaye. Ubwo rero, Mana nyagasani. Banza unsige utubere. Bantanze uteze? Ngo? Bantanze. Bizi se ko mbona bakuzanye ngo usohokane, urashyushye. Akasakumbi. Urankaraga umupuri. Eh? Icara ngaha tugende. Urashyushye. Ndashyushye. Urya iki? Njye ibyo mbonye byose. Urya. Twagiye. N'amabyo urayarya se? Nuyampa nawe ndayarya. Ngo ngwiki? Ca ahangaha se. Ntabwo nsohokana n'umwana urya amafi. Ca ahangaha tugende. Witwa nde? Ca ahangaha.